neza tujye kwa DPR iwanyu hafunzwe amazu eh yubatswe n'abana babantu hafungwa amazu yaba businessman ariko nta nsengero zafunzwe muri ADPR wacu umugore wambaye ipantaro ntiyatinyuka kuhagara ku ruhimbi yaririmba nta yindi service yakora ariko kuki cyacumi kiwe aje gutanga yambaye ipantaro tucyakira kuki twakira nange reka nange nkubaze kuki twakira ishimwe rye ariko tukamwima mikoro yo gushima none imana yo yakoze ibintu byiza cyabaza ngo kuko yakunza bari mwisi cyane byatumye yo itanga umwana wayo w'ikineye kugira ngo umwizera atarimbuka ahubwo ahubwo ubugingo bugize gute uhoraho none ngo kubera ko wankunze cyane ngumaye ngo unkodeshereje imodoka kujya kunshingura unguriye serikare ngurwa n'urukundo ngunguriye irimbi ngurwa n'urukundo noneho ngumerekeresheje ijambo riba ngo Imana inyakire mu bayo wese yakwakiriyera mu bayo yakwakiriye mu bayo ra ayo 500 ujya kunguramo ikibanza cyo gushyingurwamo wayampaye nkayaguramo ikibanza nubakamo akazu wenda nanapfa nkazasigamo n'umuryango cyo kibanza uri kungurira napfuye wakiretse aguhambe mu kibari ariko nk'umukozi mu cyubahiro se we wanze kukibamo we waje bakakiguhambamo icyo cyubahiro ese byose ko bikorwa ibyo byose ko bikorwa bavuye mu mubiri ubundi kuki ushaka kwita ku rero bakora bavuye mu mubiri niba bikore ndi mu mubiri kuko nibwo nzabyibuka iri yibuka byo kwibuka vava ryo kwibuka vava kwibuka Pastor Theogene kwibuka nabandi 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 ABCD yego rirasigira ihe somo kuba tukigaragaza ko twamukundaga kuba mukundaga se kuki mutabanye muri kiriya gitura arimo wenyine ku Imana yamukunze reka twemere wavuga se ngo Imana ngo yamukunze none se niba Imana yaramukunze kurusha abandi waretse gukinyuma Imana ubwo Imana izamwisurira mukareka Imana ikaba ari imwisurira sibyo none se ubu umugore wanjye nta bandi bamukundaga babasore bifuzaga kubana na yahisemo uwo ahitamo nge waranyisangira ubwo nabo bazana indabo Yes, reka nongere basuze nze bifurize gukomeza kubwa neza mu muri mudukwikiranye. Umunsi ku munsi babwira ngo mukomeze mubwe neza kandi mukomeze muhahe muronke mu byo mukora byose kubera ko Imana ayo iba ikidutije ubuzima. Uyu munsi iture ka nsuze abantu bari mu Rwanda, nsuze abantu bari hanze y'u Rwanda mu rwego kugira ngo mbahe nikaze mbabwire ngo ibitekerezo cyangwa se commentaire mutugezaho. Turazikunda kandi twadushaka kugira ngo tumenye ngo mukunda iki, mushaka iki n'iki twakunyemo kugira ngo mukomeze mubane natwe umunsi ku munsi turi kumwe na Pastor Ezekiel tukatumbaza igihe dutakorana cyangwa se tunakumburanye uraho neza muvuga butumwa muraho amakuru y'iminsi ra ndashima Imana yaremye isi n'ijuru n'ibirimo byose hatavuyemo na kimwe abavuga ko bashima bakiye abo byagenze bite abo bafite abadayimoni undi ngomba gushima abantu bose buriya niba ugize amahirwe ukagira n'abakwanga umuntu ugira abanzi bimusunikira mu mugambi w'Imana no kurama mu maso yabo banzi ibyo ubihuza gute n'inkuru yakuba ejo bundi abantu bakagusamira mu kirere yuko wagize ibyago umugore mugashwana binyuma ukongera mugaho mugahura nyuma hakazi ingurungo z'ukwanyweye ngo inzoga ngo utarusa ngo uzinywa nabyo bikaza kuba inkuru itariza mu matwi y'abantu ubihuza gute n'ibyo bintu byose iyi Imana itanze ifasha abanzi bawe ikafata ibitekerezo byabo ibahereza fotokopi y'ibyo bakugambiriyeho yego bakafata fotokopi ariko badafasha original y'ibyo bakugambiriyeho biriya byose rero byambayeho yari fotokopi y'ibyo abanzi bagambiriye kuri iki
ariko uyu munsi ifite original. Ufite original? Umugore ameze neza nta kibazo? Na muntu umeze neza nk'umudamu wanjye. Meze neza n'umwana wanjye. Cyubahiro Ren. Ijoro ry'uko mutandukana cyangwa se ijoro ry'uko habaho biriya bibazo ndetse akaza kuzana inkuru zitandukanye z'uko ngo wamweye ngo na score ngo utarusanzwe ibinywa iryo joro kuri wowe byari meze gute ndayuye Brianne yatinze kuzana ibiryo iriya joro birumvikana ryari ijoro ritari ryiza kuri njyewe yego ryari ijoro ry'umubabaro ijoro ry'ubwirabure ariko nagombaga gutabarwamo n'Imana ari nayo yari ntabayemo ibyari umwijima kuri je ikabihindura umucyo rero ibyo nakoze muri kirya gihe byose nabikoze kuko nari mu ijoro ry'umwijima nari ndi mu kiciro cy'umwijima rero iyo umuntu ari mu kiciro cy'umwijima akora iby'umwijima iyo ari mu kiciro cy'umucyo agakora iby'umucyo yego ndashimira Imana rero ko yankuye mu mwijima w'icuraburindi naho umwanzi yashakaga komba ndi Imana ikaba ariyo ihankura aba kuvuza amagambo asa nkaho aguharabika cyangwa se yagusenye cyane cyane ko naye ngo wagiye ugerageza gusenya z'abandi cyangwa se wagiye uvuga nabi z'abandi zagiye zisenyuka bo bavugaho iki barakoze ko banyituye ibyo nakoreye abandi nawe byakubaye yego bisigira abandi riyo ariko nago bisigira abandi riyo somo ahubwo binsigirire iyo somo nuko nkomeza kuvuga ahubwo kuko nabwo ndi uwo guce nago byambayeho kugira ngo nceceke ariko byabayeho kugira ngo bincecekeshe ahubwo byambayeho kugira ngo nono mbone koko ko ibyo mvuga bibaho ahubwo dukwiriye kubyitwaramo gute dusenge tube hafi y'Imana tureke kugoreka iby'Imana ese ko byaye byateno n'utuntu nagiye ngenda ncangamo ngorekare kukuntu yego ubu nagize gutyo ukoze ikiganiro jo bundi tubikiri mu cyumweru cyangwa se mu minsi yo kwibukanya kwigendera Valentina witabye Imana cyangwa se Dori Mbogo urahanutse ati nta muntu ujya mu ijuru ntawe ati nuwagiye mu ijuru sinza aho yaciye nanubu aracyabishimangira cyabihagazeho n'amaguru yawe hagiyemo abantu batatu hagiye Enoke hajya Eliya hajya Yomose abo nibo bantu tuzi bagiye mu ijuru none muri abo tuzi uwapfuye akajya mu ijuru nyakuri ari ukapfuye agapfa ahita ajya mu ijuru n'uwitwa Mose kuko birivuga yerekana ko yerekana urupfu yapfuye ariko ntiyerekana ishyingurwa rye ntiyerekana ahantu Mose ageze gute ashyinguye yego no muri cya gihe cya Yesu Yesu aza mu isi byaje kuba ngombwa ko mu bantu babonekeye Yesu yego hari harimo Mose hari Meriya na Enoki aribwo bamwe mu ntumwa za Yesu bavuze ngo turaca ingande eshatu iya Mose iya Eliya iya Enoki ubwo izo ni imvu ningando nagari imva harye ni handi abantu babatuye yego nahantu bagombaga kurara cyo giye Yesu yari ari mu masengesho nabigishwa noneho ngo burira bumaze kwira Eliya na Enoke na Mose barababonekera cyangwa se Imana ibabatuma baza mu ishusho y'abamarayika mu kuza mu ishusho y'abamarayika rero kubera ko abigishwa bo babaga bari mu mwuka ariko banano mu mubiri batekerezaga ibyo mwuka bagatekereza n'iby'umubiri batekereza aho bari burara bavuga ko bagomba guca ingande eshatu iya Enoke iya Eliya iya Mose uwitwa Yohana akararana n'umwe muri abo Petero akararana n'umwe muri abo n'undi nawe akararana na Yesu nawe akararana n'umwe muri abo ngo bari bigabanyije nyine biza kurangira rero ngo igicu kibatwikiriye rero mu buryo nagerageje mu bumenyi bwanjye buke bwa Bibiliya nta hantu na hamwe Bibiliya inyereka ko iyo umuntu apfuye ajya mu ijuru Bibiliya igaragaza ko umubiri wavuye mu gitaka ari nawo cyo uzasubiramo ikatugaragariza roho z'abapfuye cyangwa se imyuka y'abapfuye yuko ikingiraniwe mu bituro byo roho mutubeshya ngo bagiye mu ijuru rya kamonyi se katariho twabashyinguye rusororo tubashyingura mu yandi marimba atandukanye ariko mu ijuru rya kamonyi nta rimbi rihari
ubwo rero iryo juru muvuga ngo twashyizemo abacu bapfuye sinibaza iryari ryo cyokora n'iryo ibitekerezo by'uwapfushije nibyo abashaka kuguhumuriza ku uyu muntu yagiye ahantu tuzongera kumubona hariyo mpamvu bibica no mu bwonko mugafata indabo zakagombye kubesha impfubyi n'abapfakazi ngo kuko ngo umwaka ushize ngo mugiye kuzijyana ku bituro byiwe arabizi se uziko ari amafaranga aguze rurabo wakagombye kuyatangamo umusanzu w'imfungwa n'abagororwa bari magerage ako munatanga yibura bakaruhuka umuceri nako bakaruhuka imvungure bakarya ku muceri nose izo ndabuhaye kiri ya gituro birandikwa hehe ubwo namakosa namakosa abantu bateruye indabyo akazijyana kumva barimo barakora imirimo idafite ahantu izandikwa bro kugira ngo nkore biriye ubusa abadashyirirwa abadafite abajya kubibuka y'imyaka y'umwaka ushize bisobanuye yuko bo batapfuye ako kantu nako niko ako kantu nako ngo kuri wanje ubyara papa yapfuye 2012 nahimva yiwiri ubu wasanga ntanaho nzi barahahinze ubu kubera barahahinze nyine ubu kubera ko ntajyana y'indabo bisobanuye ko atapfuye ntiyagezeyo usura mwibuka nize ndamwibuka gute isano twari dufitanye ryarangijwe n'urupfu yapfuye ubwo bivuga ngo ikintu kitwa kwibuka kuri wowe ntago kigukozwaho hari ibyo nkwiriye kwibuka ariko hari ibyo ari nibyo mbona bitari ngombwa ko nibuka sibyo nk'ubu nk'urugero nk'iyibukwa ryo muri 94 yego nkwiriye kwibuka amahano yagwiriye igihugu cyacu kugira ngo binyigishe bimisomo ryo guharanira ko bitazongera ukundi never again wacyumvise yego ariyo mpamvu uriya munsi cyangwa uriya mwanya tugomba kuha agaciro nk'igihugu muri rusange mu rwego rwo kudusigira isomo ry'iryagize gute ry'ibyabaye yego ariko iri ibuka ryo kwibuka vava ryo kwibuka vava kwibuka Pasteur Théogène kwibuka nabandi nabandi ABCD yego rirasigira ihe somo kuba tukigaragaza ko twamukundaga kuba mukundaga se kuki mutabanye muri kiriya gituro arimo wenyine ku Imana yamukunze reka twemere wa uvuga se Imana ngo yamukunze none se niba Imana yaramukunze kurusha abandi waretse gucinyuma Imana ubwo Imana izamwisurira mukareka Imana ikaba ari imwisurira sibyo none se ubu mugore wanje nta bandi bamukundaga babasore bifuzaga kubana na yahisemo uwo ahitamo nge waranyisangira yego ubwo nabo bazana indabo mu rugi wanje ariko se nimba fata biritwa kunca he bisenyera iki abantu baretse gusenya umubano imana ifitanye n'uwo nguwo yikubakuru bakubaka umubano ibitekerezo n'imagine zitafite agaciro none se ubwo ikiri kibazo ni iki hari ukuri njya mbona umuntu afata nk'ururabyo rwiza kuri Saint Valentin cyangwa se umugore wawe wenda yabyaye sizi ni muri abikora ukarushyira nk'umugore kwa muganga biriya byo tubyite iki n'ubukunguzi none se reka nkubaze ururabo rukubitwa n'izuba ngo kanya rukuma ayo ngayo waguze mu rurabo wayaguzemo agafanta kakanywa cyangwa ukayaguramo isukari cyangwa igikoma azeke ntabwo ari romantike pe ntabwo ari ukuvuga ngo sindi romantike abantu nimugafata ibintu ngo mubisesagure nimureze ngo muvuge ngo turi abakene ngo igihugu cyacu ngo cyuzuyemo abashomeri urafata ikintu umuntu yagashyize mu gifu yego ukakiguramo ikintu cyo gutereka aho ngaho kimaze ikize aya kifotorezeho ngo ruba ruhumura neza nk'irozi ruba rubana aho ngaho ku n'ubugoryi no kutamenya ibintu bifitiye umumaro abana biva ngo umugore wawe yabyaye kwa muganga narura byugeze umuhereza none se ururabo ruruta ko namukunda nkamuha umwanya nkamuha agaciro nkamwitaho nkamushakira isombe ni uruhe ururabo rwaruta ibyo bikorwa ni uruhe kora ibikorwa bizamugaragarira nk'ururabo ariko wizana foto abijya zikuma
ngo bari cyo cyerekana ko uwo muntu mufitiye urukundo wahe ubwo bagabo babikora bwo tubita iki abagabo babikora bwo tubita iki asuke wararakaye none izi ntabwo ari ukurakara arabona bo arabonje mbona mu minsi yashize arabona bonye ngo bagiye ngo gusa ngo gushyira indabo ngo kumvanya kwigenda Theogene eh ejo bundi uzabuvuga ngabana babuze kubacira yiteka kandi ejo bundi uzabuvuga ngabana babuze Minerval kandi ari uri gusesagura uguza urabyo rwa 15 ibaza uguza urabyo rwa 15 ufasha amatike ugize gute usuye nta naguherekeje uraruko nta nagushimye bura yanagushimye byibura yanaguherekeje kandi bavuga ngo hari igenga bakumva ariko adashaka kugusubiza akumveke imigabo n'imigambi nibitekerezo bije imishinga yuwapfuye irangiriyaho isano mufitanye birangiriyaho niko bibiliya ivuga kandi uwapfuye ntabacyumva ibyo mwisi yabazima upfuye naririrwa nzura muririra ngo bigende gutumugarura se ize cyeke kumva abantu shingura abagore mwese niba mubafitiye yese uri wajya gushingura umuntu ngiyewe nashinguye umwana wanjye w'imfura urutase na wome hekirimbi namushinguye mu ryanya mibembe sindigera isubiraho ngo ngiye gusura ndasura iki nano karabyo washyizeho kikise waragiye ushyiraho umusaraba warengeje yitaka nyine n'umusaraba nawe agiyeho umusaraba twamanitseho kubera ko hari imigenzo sibyo twawushyizeho ariko se ubu ngubu niba uwo musaraba nkufitiye muwe ubu ngubu inuza imiswe ntiyawuririye mu gitaka ukakukukagira yego none zubwo ibindi njya gusura ni ibiki komantera ati uze ko ngiye kudekora igituro iby'icyo gituro bibitse nabidekoye kari igituro ngiye gusigiriza neza ayo mafaranga apfuye ubusa ubwo ni ugupfa ubusa guramo agafuka k'umuceri ukagabura imfubyi n'abapfakazi ari abana bari ku mihanda bakeneye ubuzima bakeneye kubaho wisesagura uyu munsi isengero zirafunze ibyo wagiye gusesagura hariya wakabizanye ukabitera inkunga kubisengera gusa urimo urashya warurike kuki mukora ibintu mutazibukwa ubu imana nigutumiza imbere y'intebe y'urubanza rw'imana bimwe waguze bimwe wajyanye kwirinda imana ikagwagarika imbere y'umwana wari waburaye uwo munsi uzireguza iki nawe urabizi ko nta kintu nari mfite wari ufite ibyo kugura ururabo urabijyana ejo bundi uzavuga ngo wabuze Minerval y'abana ibyo wakagombye kubateganyirizamo warabisesaguye abijyanye ku irimbi hari n'abantu ngo umuntu ngo agiye kugura ngo imva y'ibihumbi 500 ngo bashyinguremo umuntu baguze ya 550 ingahe ariko ntibibabujije kuba bari kwitangisha baba ngo nibite ku bana agize gute asize kuki batagize ekonomi ngo batekereze abana batarashyingura watambutse noneho nubwo bagize amahirwe uru rupfu rukaba ruhuruje imbaga y'abantu bakatwereka urukundo rutari ruhari bakaduha ayo 500 byibura ngo dufatemo 20 aba ari byo dukoreshamo imigenzo yo kumushyingura hasigaye tuyasevingira abana bazabona uko biga ababikoze ubwo nabo ninjije rero mwese urumva hari ubwenge bashyizemo n'ese uyu munsi barimo bararushya abantu ngo nibitange ngo bite ku bana baraguze isanduku y'ibihumbi 500 agase gushyingura umuntu mu cyubahiro ari mu cyubahiro koko bamushyinguyemo isanduku ye mu 500 n'ubundi ko yavuye mu bantu mu cyubahiro wamushyizemo we wanze kubamo ni cyubahiro nyabaki ni mu cyubahiro ariko we wanze kuhaba kuko isi uhamusigiye cyane ntabwo kiragira nyine wowe isi uhamusigiye se witahira uragira urakomeje urariye we ntunatekereje ko aribona asonze urakomeje urasohotse ukoza anniversaire ugize gute we nta kintu kimutekereza isano mwari mufite nyine ryarangiye yewe hari ibyo mbona nkanjye nkabona ko bitari bikwiriye niyo nanabinenga njyewe nindamuka mpfuye nimushaka nimuzirwe munitanga n'igiceri cy'ijana cyo kunshyingura ahubwo muzitange kugira ngo gifashe abo nsize haranaguhanurenga ugiye gupfa sigaye mbona bagushyiramo n'udukubo none se hanyuma
hanyuma uwo wampanuriye we nta rupfuru mwiruka ngo ruragutegereje kabisa ngo giye kunanguka mu misi buri wese wambaye umubiri ni umukandida w'urupfu nuko ataza umunsi n'igihe urikumva biranababaje kuba wanegurira ururabo ukantegurira serikere ukazi ukamenya kuzitanga imodoka izantwara napfuye ukangurira ikibanza bazampambamo kandi ubizi neza ko uyu munsi mba mu mujyi wa Kigali nkodesha biteye n'agahinda ayo 500 ujya kunguriramo ikibanza cyo gushyingurwamo wayampaye nkayaguramo ikibanza nubakama akazu wenda nanapfa nkazasigamo n'umuryango cyo kibanza uri kungurira napfuye wakiretse taguhambe mu kibari ko nk'umukozi mu cyubahiro se we wanze kukibamo we waje bakakiguhamba mu icyo cyubahiro ese byose ko bikorwa ibyo byose ko bikorwa bavuye mu mubiri ubundi kuki ushaka kwita ku rero bakora navuye mu mubiri niba bikore ndi mu mubiri kuko nibwo nzabyibuka yego ubuze reka nkubaze eh nk'urugero nkubajije vava wowe wagize uruhare rwo gukusanya amafaranga yo kugira ngo ashyingurwe Niki bibaye ngombwa ko uwitabye Imana yibuka ubwo niki wumva amukore yakwibukira njyewe uyu ndimo ndabaza uwakoze ibyo bikorwa wo gukusanya 500 kujya kumushakira imbi rya 500 kujya kumushakira serikere niki wakoze wumva azakwibukira azavuga ati tu ati cyabikoze napfuye ati mundi kifuzaga ko ngira gute mpfa ariko warukure gufata ya 500 naho uramuvuganiye rero buretse gato warukure gufata ya 500 ukayakusanya mbere yuko apfa akabara muviriyemo amata yo kumurwaza akabara muviriyemo n'utundi tuntu yarakeneye akiri mu mubiri byibura akaba apfuye azi neza yuko byibura abantu bagerageje kugira icyo bako icyo gerageje rero gukora narapfuye icyo ntacyo kivuze nta nicyo kimaze n'urwiyerurutse ako se wundi ko Imana igivuga yuko cyangwa se n'abantu bavuga yuko tuze hacu hashize ariko tutaza hazaza aho n'ibyo bintu wabitegura gututaza utaza hazaza hawe ariko yararwara ataka ese gutaka bivuga ko tumwima amatwi bivuga ko agomba gupfa nawe ubwe ni uramuteye amabuye nyine namuteye amabuye twamwimye amatwi twibuka yuko yatabaje ari uko apfuye nabwo mwanga kubyemera nabwo mwanga kubyemera ko yapfuye niweze twari kubyemezwa n'iki ko nubundi twe tumuzi nk'umupuranka twabyemeye ari uko tubonye koko hari byanyabyo ariko ntibyatubuje gushidikanya bitewe n'uko aho yari yaguye siho twari turi nibyo byari biri kuvugwa n'urupfu rwe byari biri kugaragazwa kuri social media gusa kandi si ubwa mbere tuba tubonye ku ma social media batubika ukajya kubona umuntu arakubitse yanditseho Lost in Peace kandi uri muzima Pastor Claude bigeze kumubika bucya mu gitondo tugira ngo yapfuye koko turahamagara amatelefoni dusanga aracyari muzima ariko bari bageze gute bari bamubitse biragoye rero ko uyu munsi yapfa byanyabyo simwifurije gupfa tugata tubyemera tutari yumvira inkuru yukuri yego harabandi bakomeje kujya bavuga ati babandi bajyaga bakora nayo ibiganiro ati cyangwa se abanyamakuru bajyaga bakora nayo ibiganiro tubaje bamucuza cyane ati birababaje kuba bataraje banamukandira kanyeri nkibaza we kwita cyane ariko arusanga umuzi nubwo wenda utifuzaga ko urwo rupfu rwo wenda ahura no cyangwa se yitaba Imana hari icyo washaka kuba mugenera nkawe ku giti cyawe none se icyo ntagenye atarapfa ndakigena yapfuye kugira ngo bimare kifashe babana be nkuko wawo zubivuga abana be nago mbazi kubera iki yitabye Imana avuze yuko nta bana agize gute afite nyuma se ko byagaragaye ibyo byagaragaye se byagaragajwe nande niwe wabigaragaje ariko hari ukuntu umuntu aburangwa amabanga yose ngo ataza kuri social media ariko nuwa mukuru we yaba umwana amabanga yose no guhisha umwana nabyo nibize kuri social no kubyara nabyo ugahisha ko wabya ese kare hari abantu bamwe amabanga y'abantu ku social media ngabyo ugomba gushyiraho ndabindi ngo nubishyireho social media kuza nkavuga ngo ndi umugabo w'umugore umwe n'umwana ntabwo ibyo ari icya kandi we yavuga ko ari n'isugi inyuma akaza kuvuga ko ubusugi iki none se n'umva nyine bivuga ngo nta kintu na kimwe ushobora gukora mu gihe nyir'ubwite atagize icyo avuga abo bana nimba bagirira impuhwe se nzabagirira impuhwe ku bwa nyina wabo witabye Imana kuvugwa nka nyina wabo nzabagirira impuhwe kubera ko bambaye umubiri nanjye nambaye kubera ko mbizi ko one time nanjye abanjye bazakenera iki ubufasha yego hanyuma mbikore mbitewe n'urukundo
nabikoze mbitewe nuko abantu bashakuje nuko Brian yashakuje Jihad yashakuje oya yego ibyo nibyo bizamberwa iby'umumaro kubera ko mbikoze mbikoranye ugushaka n'urukundo yego birimo kuza gufera abantu hano rero ngo bikoze kuko Jihad yashakuje ubikoze kuko Brian yashakuje hagibyo bifite naho abo byanditse iyo ni imirimo iri zero imbere y'Imana uvuga iki kukuba abitwa ba Jihad warubikomojeho ndetse na ba Brian baragufashe bakakwita amazina atari yo bakavuga yuko ura umeze nk'umuntu wishwe n'inzara bakarenzo bavuga ngo ura muntu ngo ufite akaranguka nuka ngo bundi ngo ajya yiborosa aya magambo yumva umvisha umeze ute mu mutima wa cyangwa se wiyumvisha ute umuntu wese ufite akanwa afite uwo kanukira uko byagenda kose yego ariko kandi akanagira nuwo gahumurira yego icyo cyagomba kukimenya nk'ubushobora kuvuga ngo akanwa kanje karamunukira nawe ugasanga kiwe karanukira bacyumvise ariko ntibivuze ko ntafite uwakanwa kanje gahumurira cyangwa se uwakanwa kiwe kamumurira rero kuba yaravuze ko ndi umunyenzara ndiwe ahubwo yakoze iki kugira ngo nige Imana izamubaza uburyo yabonye ko nshonje imubaza impamvu atangaburiye kandi yarandushaga iki ubushobozi icya kabiri kuba yarambonye hivumbi yarakwiriye kuzana ravabo cyangwa kampa inzu ya ravabo kugira ngo akampiye urayikeneye se w'imodoka none se nagiye gukora perima ruko ntakeneye imodoka yego ako kantu cyakora nyibonye naba ngize umugisha n'Imana cyane ko ari nge mu muryango wabo wayo wa mbere ni wowe wabutunze gutunga imodoka kuko ni nange wabaye wa mbere wo kumenya gutwara imodoka ubwo rero igihe cyose uzabona ikibazo ku muntu udafite icyo ugomba kugikoraho icecekere ubuze ko yavuze ngo bazaze kuri Great Hotel nahiriwe nguryo umuceri cyo nanweye nagafanta naguriwe numwe muri bagenzi banje dukora umwugumwe hari akantu wakomoje ko kajyanye no kuba ibiganiro twakoresheje vavu uyu munsi nkuko ubizi yuko ukimamagara nakubwiye ko nta tike mfite bikaba ngombwa ko wikoramo ukama tike bisobanuye ko ikiganiro wakiguze kuko wagitegeye none reka burya n'igihumbi cye ngomba kugiha agaciro wangu none se kubera iki niba ari urukundo nari ngufitiye kubera iki wamamage nkakubwiye ko nta tike mfite ariko na gahora gahanze uko umunsi ushobora kuba ufite ejo udafite vava twaramukeneraga akatubwira ko nta tike afite akaba kanamwishyura tukamwishyura tukamutegera bacyumvise iyo twamaraga kumutegera rero yagombaga kugira ubwenge bwo gusavinga ariko reka nkubaza iyi ngeso muri gukuririza mu kitwa abastari cyangwa mu bantu bamenyekanye yuko tuzajya dupfa bakadukusanyiriza serikere bakatugura serikere iyi ngeso yo ni gatiki waretse iyo no kubivuga ko ushobora gusanga umunsi umwe bibaye kuri wowe ejo bikaba kuri wowe banjyanye ahaciriritse safite ubushobozi bungana nuko ngana kandi wari ukirangirire nurize kubikirangirira kuki mpfuye ubundi ndi kirangire ko ndapfuye kirangire kirapfuye none yego ubwo ngo kugira ngo abantu babone yuko ngo nakoze ibiganiro byabagira umumaro ngo nakoze ibiganiro ngo nabaye kirangire ngo nuko bagomba kunshyira muri serikere ya magana nakirago gihari ngo mbure kubora se ejagaja nakirago gihari uponyekaho mushaka mpa kuba mwuka washize Nacyo ni ikintu utegereje ubwoza ni igiki kindi cyiza kindi ugiye kuma kirenze icyo wagombaga kuma nkiri muzimu kakima napfuye bivuga ngo abagira icyo baguha bakigugihumeka ufite icyo agomba kuma yikime narapfuye nakime mumeka yego none nimenye ubwenge nteganyiriza umwana wanjye ariko nanjye mbange nanjye nenjoyinge numve ko kwenjoyinga bimera urashaka kumbikira inkoko nari kuzarya uzayimemo serikere sayimemo kebo izantwara kwirimbi wowe bagenda bandirira abandi bavuga ati cyari cyaratuzengereje turagikiza
Cyo nibyo ushaka kuma ubwo siza nimpuwe. Haiwe mbega urukundo we. Dore urukundo ariko umva ukuntu Imana yo yakoze ibintu byiza. Yavuze ngo kuko yakunze abari mu isi cyane byatumye yo itanga umwana wayo w'ikinege. Kugira ngo umwizera atarimbuka ahubwo ahubwo ubugingo bugize gute uhoraho. None ngo kubera ko wankunze cyane ngo unkodeshereje imodoka yo kujya kunshyingura, unguriye serikare ngurwa n'urukundo, ngo unguriye irimbi ngurwa n'urukundo, noneho ngo umerekeresheje ijambo riba ngo Imana inyakire mu bayo. Wese yakwakiriye ra mu bayo, yakwakiriye mu bayo ra muri abo bayo ushaka kinyakiramo wita kwakiriyemo. Ubwo ni he urukundo rore agiye ibishyimbo n'ibijumba ruri hera mani mwakira mubaye yego di ariko se mana yapucuri wowe mubayo se ikwakiriye hari icyo bigutwaye ntacyo bitwaye none se reka tubiharire ubwo babivuze n'ubundi umubano wawe na passagiste cyangwa se na pasakuro duhagaze gute umubano wanjye na pasakuro ako barakwisubiriye hari kiganisho nakoranye na passagiste ndetse na Noheli bavuga ati Ezekiyeli buriye yanze kuva kwizima kandi nashaka kwemera ikosa ibyo yakoze ariko se twitandukanyije nawe ati n'ibiganiro se tucye bikorana ariko se mu mpindura umunyabyaha kubera ko natanze ibitekerezo byanjye by'uko mbyumva nguva ngo wafunze umutwe kabisa niba nkufunze se bakaba bafite ingufuri bawufunguye washyizemo pin urakoze njyewe naga ibitekerezo byanjye ari kimwe n'ibya Juste icya kabiri njye ntaho nigeze nicara ngo negirije mvuge ibijyanye n'uburwayi bwa vava yego icyo genge nari mfite ibyo njagarayemo murabizi intambara nari imazemo iminsi nijyanye n'urugo rwanjye isenyuka ryarwo kureba uburyo ngubaka kwimuka mu nzu yaho narindi kuko itangazamakuru ryarahansuye nyirinzara bavuga ati itangazamakuru wazanye iwanjye rero urakodesha vamo aho wari uri itangazamakuru buriya nabwo ni beza ariko ni n'ababi nibakazarusenya mwibuke ko mwambujije gukomeza kwiberaho niberaga wahise wimuka igitaraganya nimuka igitaraganya ugomba kujya guhandoringa no gushaka uburyo nimuka n'ibiki byose byari ibintu byagombaga kunguraho kujya kwijandika mu nkuru siba ngo vava ararwaye ntarwaye nawe ni wari uriho nanjye nari ndi mu bagenda nari ndwaye nari ndwaje ndwaye ubwo se urumva twitari tayari ahubwo ngo ikiganiro bandenganyiriza ngo nicyo nakoze ngo mvuga ngo nashimishijwe n'uko yitabye Imana none se ndababara ngo bigende gute uraheranwa n'agahinda meranwa n'agahinda ibyo ntibikabe ko naheranwa n'agahinda ahubwo naravuze kuko yitabye Imana cyangwa se yapfuye yarabanze guteguzwa akaba ari ibintu yarazi ndanezerewe nari kubabara iyaba apfuye bitunguranye agapfa atazi yuko agiye gutabaruka icya kabiri ndanezere kuko yagize igihe gihagije cyo kwitegura no kwikiranura n'abo bari bafitanye ibibazo yego rero ibyo ngibyo bigomba kuntera umunezero kuko mwene data ntekereza ko ashobora kuba apfuye ntawe bafitanye iki ikibazo ahari akazaba ashobora kuba yazajya mu mubare w'abazaritaha ibyo rero byagombaga kunezeza kuko nababazwa n'uko naba mbona ibimenyetso ko yaba apfuye arimbutse akaba ari cyo kintera agahinda ariko mu gihe naba mbona yuko byibura yaba yarahawe igihe gihagije cyo kwihana ibyo bigomba kuntera umunezero kuko jye ndi umukristo hahirwa abapfa bapfira mu mwami kuko ijambo ry'imana rivuga ngo hahirwa abapfa bapfira mu mwami ese iyo mvuga ngo hahiriwe vava kuko yitabye imana wari kubindenganyiriza oya hahiriwe vava kuko apfuye wari kubindenganyiriza kandi ijambo ry'imana rivuga ngo hahirwa abapfa bapfira mu mwami baruhuka imiruho n'imihati imirimo yabo igenda ibaherekeje umwuka nawe ati ye siko rivuga kuki rero ugomba kumatira kuririra uwapfuye mu gihe ngiye amarira ntayafite kuki ugomba kumatira kwishwa n'agahinda mu gihe mfite umunezero ntaterwa ipfunwe no kuba narabyaye nkashyingura no kuba narabyaye nkashyingura niba njyewe ubwanjye mvuga ko abanjye bapfuye nk'abashyingura yego
kandi nkabivuga nshize amanga kuki wumva ko ndibuze kwishushanya nk'iyorobeka kuvuga ko vava yitabye imana ni ikibazo gikomeye cyewe mfite umutima ukomeye niba we nta mutima ukomeye ufite kazi yako babararira ariko njye wimatira kurira wangu jyewe umwana wa mbere oritasi na wome apfa warahogoye nari mvuye nyabyondo nje kugemura ku bitaro byo kumuhima telefone ya mamagara yarazayanze irambya ngo umwukugize gute ushizemo iyo nza kuba ndu witwa na gahinda simba narakomeje ubwo mana narabanje mwicara narapfuye mama mana yangire mugame ibintu koze wishe umwana wanje wica gahinda mba nararindagiye nanjye nkari ariko nihutiye kugera ku bitaro ntangira prosesisi z'uburyo bakwiriye ku mumurambo we nkajya kuwushyingura bitaje kunteza konsumasiyo yo kuraza muri moruge kuko nta ntabwo nagere muri moruge bawurazemo se ndaza gukura yayo kwishyura moruge y'abandi bagiye kujyamo hanyuma ndaza kugenda noragura amabuye mba ariyo nza kwishyura moruge bamumpe ariko shawe ko mwarakaye arawe naradirinze ndababwa ni muhume nge ngende nkurarane ejo mu gitondo nkuzindukane njya bivuga ngo wararanye n'umurambo w'umwana wawe none mbone bakazi bakuriraho bakeneye none uri murazo undiriraho ngo nawe ngo nindire ngo nindire ndaba ntarariri uwanjye nge kurira wawe ariko sha mwagiye mure cyo nibiki ni imiteto sha muba mwibereyemo wawe sha dufite ibintu byaduhumuje mwana kuri uyu mubumbe taza kugira ngo ibintu byahumuje abantu bigatinyura abantu bari ibintu bi byari umwana wa mbere apfu byari wa kabiri apfe ubundi reka iyo miteto wongera kuyizana aho ngaho yapfu yapfuye nyine ese waruzi ko atapfuye uso abantu baragutabayera natabawe n'abari bari mu cyiciro narindimo uso umwara karabye nyuma yo gushyingura none se ndya ntakarabye kumuhango gukaraba tuzi icyo usobanuye ko abantu bava ku irimbi bakanyana bagakaraba niba ari ayo mazi banywa bakayanywa shaka karaba urenzwe wangu none se niba wato niba wateruye itakukanaga urabura gukaraba ugiye kurya bagiye reka iyo miziro n'ibiki byose abantu barabicyo ibintu by'imiziro mu amuzana bituma abantu basesagura wagwanga ujye gushyingura uwawe umudugudu warinze kukusanyiriza gaserikere nibwo wamenya ko uri bujye gukaraba batega umuturage wese ugisha baratega umuturage wese ugiye akavuga ati hano twagize ibyago zana igihumbi cyawe tureko twabona uburyo tuherekeza ateze kiye yagize ibyago urajya gukaraba ateze kiye yagize ibyago ati oya ati ndayabona nimugoroba akaraba mwana ufite abantu bamukusanyiriza ufite bakarabe ndababujije kuba uyu munsi igitwa ngo ni insengero zigera mu 5000 kuzamuka zose zamaze gufungwa ubivugwaho iki cyangwa se ubivugaho iki uriya rero Imana ishimwe kandi ishyirwe hejuru uri kumva turahita tujya kuri adeperi y'iwanyu hafunzwe amazu yubatswe n'abana b'abantu hafungwa amazu yaba businessman ariko nta nsengero zafunzwe bibiri yivuze ngo iki iranyu ari insengero none katabaro ni rwushatse kumbwira ko ari rwo rusengero barakwirukanye ze kiye bazamo imyaka ibiri bansohoyemo barakwirukanye ni rwo rusengero bansohoye mu nzu bivuga ngo rero bakoreramo business nubwo bakwirukanye bivuga ngo niba barufunze ubu wishimye ahubwo iyo abana nimfite ahantu yaba nari mfite biki arena ubushobozi bwa biki arena nari kujya gukoramo konseri koko warufunze koko bakoze konseri banzoye bantenze uri kwacara impapuro n'ingufu mbega niko iki ingenzi insengero izi zifunze nyine bavuga ko bafunze nta buryo Imana itazihanganiye ikazigoragoza namwe mukaba benshi ariko bakanga uri kumva yego uyu munsi uwitwa umushumba yego yego ikimuraje inshinga igitumye arara ijoro adasinziriye
si ukugeza abantu kuri Kristo. Nukubona yambaye ikote ryiza, uri kumva, inkweto ihanaguye, abana be bari kwiga neza, business ziwe zigenda, kandi asarura mu bazunguzayi, agasarura mu ituro ry'umukecuru, uri buburare, ufite igiceri cye cy'icumi, ukamubwira ati gutanga bizana umugisha kuruta guhabwa, tanga, hereza Imana. Harya ayo maturo muvuga ngo niduhereze Imana mwari bwabone Imana yaje kuyabara cyangwa abara abadiakoni n'umudiakoni wibeshya agatoramo n'igiceri cy'ijana wagira ngo umushumba yabaze bagenda bayashyiramo. Ko bashyiramo wagira ngo ababara ashyize. Kamera zirahari. None tugeze ku rwego tumenya ngo ubwo areze kera ugiye gutura atuye igihumbi. Ubwo ari kameramani utuye, kameramani se yatura igihumbi atuye igiceri cya Senkani. Bayabara muri iyo ntuza. Ese ya sisitemu yo kujya utura, niba utuye nka bitanu uvuga ngo uze kunzanira bine, iracyabaho? Oya, ahubwo hari sisiteme zadutse zo gutanga icyacumi, bakwandikira icyacumi ugize gute? Utanze. Ubwo urumva iyo nk'ubu ngubu kimwe mu icumi cy'ibihumbi ijana ni ibihumbi icumi. Yego. Ubwo ni ukuvuga ngo niba nje kwandikisha kimwe mu icumi cy'ibihumbi ijana. Yego. Ubwo ni ubwo bisobanuye yuko jyewe Zakiyeri mfite akazi k'ibihumbi. Ubwo ni ukuvuga ngo bahise banyarojisitira ko nzajya ntanga icyacumi cy'ibihumbi bingahe. Ubwo ni ukuvuga ngo buri ukwezi kuzavuka ngo basigaye banafata estimate yawe. Banza wumve, ukwezi kuzajya kugera pasiteri akanuye amaso. Niba afite ideni ry'ibihumbi ijana, ry'ibihumbi icumi ahantu, azajya bati munyihanganire Zakiyeri azatura ku cyumweru. Atazazamo, ntimugire ikibazo, itariki ubwo barayimenye. Ese mwana, niyo sisiteme zabo rero. Rero ibyo ngibyo, niba ntacyo byunguye Imana, bikaba ntacyo byunguye abantu babagana, ibyo ntibyatuma Imana idakoresha leta. Ezeke nawe icyacumi kirakora agenda. Icyacumi kirakora. Ntabwo makanya ko kidakora. Ariko se reka mpere muri ADPR iwacu. Muri ADPR iwacu. Aho bakwirukanye. Ko tutemera umugore wambaye ipantaro. Kubera iki twemera icyacumi cye? Ngombwa iki? Ndi kukubaza muri ADPR iwacu. Umugore wambaye ipantaro ntiyatinyuka kuhagara ku ruhimbi, ntiyaririmba, nta yindi serivisi yakora. Ariko kuki icyacumi cyiwe aje gutanga yambaye ipantaro tucyakira? Kuki twakira? Kuki twakira ishimwe rye? Ariko tukamwima mikoro yo gushima. Nange reka nkubaze. Mbaze. Kuki bambara udukanzu tubegereye? Bagiye bashonashonanisha kubunoza kuri bari abatayeri. Kakaza kamwegereye icyacumi cyo bakacyemera. None se niba akajipo kamwegereye kari bugaragaza ikibuno nk'icya wa wundi, kubera icyo ataza kuza gukorera marketing mu rusengero. Icyacumi cyubahwe rero. Murakoze cyane. Icyacumi cyubahwe. Nange nivugira. None se wagira ngo ni icyubahwe bizwi na pasiteri. Kandi umunwa wawe niwo watumye wo kwirukana. Njye ndabibonye. Umunwa wanjye? Ndabibonye pe. None se hanyuma niba ari umunwa wanjye utumye banyirukana? Ubwo gufunga isengero byo ni umunwa wanjye. Ubwo ubwire pasiteri amagambo nk'ayakomeye gutyo maze akugumishe mu rusengero uzamuce ku bantu. Maze banga ko umuntu ababwira ukuri. Iyaba bakundaga ko umuntu ababwira ukuri, bakamenya ko umunsi Yesu yari ahagaze aharengeye ubwo bari barimo baratura. Banditse n'abafarisayo banagamo bitanu, icumi, mirongo itanu, mirongo ine, mirongo irindwi. Yego. Yesu yitegereza umutima w'umukecuru, abona umukecuru azanye ikuta rimwe. Rimwe rudori. Ryonyine ari naryo afite mu rugo iwe. Imbere n'inyuma. Maze kurizana Yesu aramureba, iyerekwa rimujyana iwe, amaze kugera iwe abona nta kintu afite, abonye nta kintu afite aravuga ati araje aragenda akora muri cya giseke akuramo rya kuta rya wa mugore. Aravuga ati mwese uko muri aha, umuntu utuye menshi kubarusha, dore n'uyu mukecuru. Baramubaza ati se kubera iki? Mwese mwebwe mwatuye ibibasagu te, ariko we atuye icyo yari afite mu buzima bwe bwose. Atuye menshi. Ariko imbere y'Imana ninjye utuye angahe?
menshi ari kutuye menshi ni wa wundi ufite za vewiti uri buze turi buze kugera mu bwitange agahita haguruka amaze kubyimbya gatuza ari kugafata gutya bati kubwo umurimo w'Imana shingiye kuri ibi nibi nkashingira inzu ya etage yanjye mfite kimironko mashingira yuko ari je wahawe akazi ko gutunganya ikibuga cy'indege cya Bugesera yego mashingira kuko izi modoka zose ziparitse ari izanjye kubwo umurimo w'Imana ndatanga ibihumbi ijana biragusagutse wangu hari umuntu bidasagutse ati za tire mande ati fire ati fire ati mbonye ujya Dubai ati fire asanzwe ajyayo naga ikimujyanye Dubai ari ijana tanze yarasanzwe ajyayo none se yagiye ndarubonye urumva yagiye kurata ibyo byose ari uko adasanzwe ajyayo ese kuki ko kuki mwumva ko abajya Dubai bose ari abajyayo bagiye kubwa isezerano ry'Imana kuki mutumva ko abajyayo bose hashobora no kujyaho n'abajura n'abatekamutwe n'abasambanye kandi barahaba turayizi n'abagomba kuyibamo barazwi ariko mujye mumenya ngo Imana yanga ibintu bikorwa mu kinyoma mbega ibintu biri muri ADPR ntabwo ari muri ADPR gusa n'ese ubu kwa garase ibihari byiri muri ADPR nuko nagiye kubona mbona nafata ingo ni muri kumunywesha inzoga nta wamunywesheje inzoga niwe bazinywesheje ah ibintu byo bize bije bite ko ngo nuko ngisengero za abonye kuri kirano kiwawe kandi ngo tere ngikaba ngubwo ngo zibuze ngo hazajya ajya kuririmba ngo akabona icyo kurya ngo bikaba bibuze ngo ubwo agiye kwiyahuza inzoga akabishwa rampima naherekera mbabwa ni mwabahungu icyo kiganiro bakirebe kiri wabarona nimero ya telefone ahantu kumva nkubwire narababwiye ni bene data nubwo twitwa abahanuzi tukitwa abavuga butumwa nago kubwiriza ubutumwa byanditswe ko ari byo bizadutunga gusa dukwiriye no gushaka ibyo dukora tukabwiriza ubwo butumwa ariko dufite n'akazi icyo nicyo cyatumye ndeba kure ndavuga nti nta kindi kintu mbona gikenewe usibye gufungura umuyoboro wa YouTube witwa Kiranuka TV ndangije nzamuka umusozi nsenga Imana ndavuga n'uwiteka Imana kugira ngo njye ngukorera nshize amanga mfite igitunga umuryango wanjye wampaye kamera ngize amahirwe Imana ikorera mu badiaspora bene data banyikundiye kubw'ibyo mvuga no kubw'ukuri bumva mvuga irabakoresha bankusanyiza kamera ngiye kubona mbona ngize amahirwe mbona kamera kubwo igitekerezo cy'umubyeyi wibereye Canada kuko yabonaga ko guhora ngira ngo mpa atari byo byiza aho kugira ngo umuntu muhifi mwigisha uko akwiriye kugira gute kuyiroba dufite rero ingirwa abavuga butumwa n'ingirwa abahanuzi bumva ko bagomba kuba hari ko batereje amaso ibu diaspora bagomba kuba hari uko bageze mu nsengero babwirije ubutumwa bagomba kuba hari uko bagenda genze mu ngo z'abantu ngo bagiye kubasengera nkaho amasengesho basenga abo basengera abo batakwisengera biza kurangira rero Imana imaye iryo yerekwa uyu munsi wa none abantu bifuza gushyira hasi kiranuka ariko kubera ko iri ku mugambi w'Imana niyo reni wanjye akuramo umugati wangu iracyasiza niyo madamu wanjye akuramo icyo kurya n'icyo kunywa agakuramo nako gatenge biragoye rero ko washyira hasi umugati utunze umuntu kandi yarawutungiwemo inkoni n'Imana amen amen wacyumvise yego uyu munsi rero abavuga butumwa akazi n'abavuga butumwa mwikuremo kode yuko kubwiriza ubutumwa aricyo kintu kibatunze mutangire mwishakemo ibisubizo shobora kuba ufite iryo jambo yego ariko washyiraho n'urubuga rwa YouTube ukajya ubwiriza ubwo butumwa bwawe ababureba bakabureba ariko YouTube ifite ikintu ikugenera niba rero ibyo ngibyo utabikoze we wiza kungirisha no kuntera amabuye kuko jye sinteze kuzahagarika bino biganiro nshisha kuri social media ntago mbiteze niyo mpamvu muhira n'umamagara ukamwa ngo ninguye ikiganiro nge nzaguha ikiganiro nirukanka kuko nje kuwamamarizamo Kiranuka TV yanjye ninyivuga muri sabu ibihumbi mirongo inani ufite njye mfite mirongo ine birumvikana nisumbu yongeye kuri cano irenzi yanjye wangu nta nubwo nzakwiryaho
Uruma nimvugamo kiranuka TV kiranuka TV ari abantu bazatari kwiyo kiranuka TV ni bwoko ki yandike muri telefone cyangwa muri machine bivuga gakya tutaza kubikata oya nwarika tute ko nabivuza menshuro nyinshi arewe harya ngo babyenge bari nange nzi ubwenge wangu n'ubundi ifite yo filimi ku ntoranwa TV naho se ngenda nakavuza ta filime ndi gukina ku ntoranwa TV ni filime yitwa Nyiramiruho yego ndimo ndayikinamo ariko ndi na director wayo ibase kuba director genda urebe rero uburyo ndi gukina filime ubirebe ku ntoranwa TV numara kubikurikirana ako gafilime wendejo nejo bundi uri kumva ejo bundi nzashuka mbaye umwagiteri wa danje ariko ni bimikiraka yego njye gukina muri bamenya cyangwa se njye gukina muri Papa Sava cyangwa se nahandi bazakenera abakinnyi ariko nkeneye kuba natekereza kure aho kwishinga haleluya ndabasengera mwumva iki kinzari zagukubita ko muziyahuza inzoga ngo ifisengero zafunzwe urusengero rwa rufite nguru abayoboke bamaze ku 40 ibaze babashyize muri arena aho kurusenya biragoye gusenya 40 na kimwe ni muri piki arena iyi ni piki arena arawe yakoya we birakoye ko mbana batangiye guhungira mu nzu z'abandi batangiye guhimba ibyumba by'itorero n'iki n'ibyumba by'amasengesho n'ese ubwumva bafunga isengero bakanirwa gufunga ibyumba by'amasengesho n'ibyumba by'itorero ndiko bana saro zaba ikizashyize bavanyemo intebe ibyo ngibyo nibyo bari kwigira nibyo bari guterera amavi kandi na gahunda yo gutura nayo ibihari shareka nkubwiza ukuri abantu bagura amazi yo guha abantu abantu nituzajya dukorera imana umuntu ntatura kuko yabibwirijwe ndabyumvise yego ejo bundi twari turi mu gihe cyo kwamamazanya kwa president wa republika nanishimira yuko yegukanye insinzi mu izina rya Yesu imana ikomeze kumurangaza imbere icyampa imana igakomeza ikamwongerera iminsi yo kubaho kugira ngo yo kabyara tumuhorane yego cyangwa se ahorane natwe sibyo tumwamamaza nyakuwa president wa republika ntabwo twamutoreye ibyo tutamuziho yego twamutoreye bimwe mu byo tumubonaho kandi tumuziho ashoboye wacyumvise biragoye rero ko twajya gutora undi muntu tutagize icyo tumubonaho nujya gutura rero aturu wazi ntagaturu uwo yigishijwe sitakanumvize niba mukumviza ndabyumvishe ngewe ongera basubiremo bakumve neza uyu munsi ntabwo jyewe nkwiriye kwigishwa gutoranya kuwa president wa republika ahubwo nkwiriye kureba ibyo yakoze ndabishima nabishima nkagira gutya hari ikindi niyo mpamvu nawe muri kampeni yiwe yaravuze ngo sinje kugira icyo mbasaba ahubwo na mwirebere mushishoze sikweri se kandi dushingiye kuri imihanda itatse umujyi wa Kigali tugashingira aya mazu meza y'ibitabashwa tugashingira ku kibuga cy'indege cya Bugesera tugashingira stade y'i Remera tukaza tugakubita Biki Arena n'izindi nyinshi mu ntara n'ahandi gahunda ni dore ibyiza byo gutura he ku mudugudu ubwo si uwo muntu utamuhundagaje amajwi wayashyira kuri inda kuri barafinda nyine ubwo none wowe ngurajya gutura ariko wigishijwe uratura ndi umuzi iki kukibarinda kumukwigisha ati ko yubatse stade akubaka imihanda agadushyirira amavuriro hafi wawuje gukora iki nyine mbwira iki uje gukora uje gukora iki ni iki wowe uri budufashe tutabona uje gukora iki sinzi mbuga nkoranyambaga uyu munsi njyewe wifitiye primaire na secondaire ndaza hano ku mbuga nkoranyambaga ngatanga igitekerezo cyanjye ncungiye umutekano wose uraza ku nicyo uza kuza kunyongeraho kuri ubwo bwisanzure mfite niki kindi wumva wanyigisha ntakwigira ku byo ku mirimo nibonera ubwanjye yego kuki waza kundogesha amagambo kandogesha ibitekerezo gusa ngo nture uri kwigisha abantu utazi ko Yesu Kristo ari umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe yagupfiriye ninde yabatagira amaso ngo bagushyire uwo nguwo uri gushyiraho igiseke menya ko yikenera icyo kurya
Ego. Ahubwo nahindura system avuga ati ndashonje bene data kuko mu ndusha ubushobozi mumfashe. Heka ka kuvuga ngo yateretse igiseke ngo nibamufashe. Icyamashimwe iki cyacumi iki kuri kuri iyi nsinzi ya president. Iyo nza kuba noroye. Ariko umugabira. Ariko umugabira. Aha nibyo ari icyari kigoye cyambere kwari gukora ku gipfunsi nakozeho ariko ndabona akwiriye inka akwiriye kugabirwa uri kumva bundi biragoye ku muntu agukorera ibyiza yego ariko akakugabira ukabona ko yaguhaye byose ukabibonesha cyo ukajya ubivugisha umunwa gusa ariko utabasha kugaba yego Kera abami niko bya abami baragabirwaga. Turajya kagabira, uturajya kagabira byari byiza byari by'igiciro cyiza. Rero n'uyu Yesu na muntu kwire kunyigisha kumutura niba naramwemeye nk'umwami yego nkwiriye kumenya akunda iki yanga iki. Turo rya mbere akeneye ni umutima. Ntabwo icyo akeneye cya mbere ari amafaranga. Kuko nanjye amafaranga ndi kuyabona ari uko nyamusabye. Akeneye umutima rero nimbona yuko wa mutima akeneye na umuhaye umutima uranantekerereza umereze ke yanwiriye kumuha nindugurira inkoko umugore ataramubwira ko amukunda banza kumubwira ko umukunda wabona umutima yawakiriye ukabona ibintu bimeze neza ugahita umuha ikaze ryo kwitirirwa izina ryawe ibindi byose ro bisigaye rero ubikorera ukunda umukunda yabukurarana yakwambarana ubusa yakugendana namaguru ya watuma sohorwa mu nzu kubwo urukundo hari ibyo urukundo rutari gutegeka kwigomwa n'umukristo nyakuri rero hari icyo ubukristo bugomba kumutegeka kwigomwa amena ntago ari ngombwa ngo nerekere igiseke ngo ugiye kunyigisha gutura Ahubwo ni ngombwa ko ubundi nakiriye Kristo n'umwami n'umukiza uranyigisha gutura n'umusambanyi utaratura aturi kandi bibiliya usange iryo turatuye rinyuranyije nicyo bibiliya ivuga bibiliya avuga ngo numenya yuko ari wo mufitanye ikibazo banza ushyira hasi turo ryawe banza ugende mu gikemo nimara kugikemura uzufate turo ryawe umone gutura abandi birasobanura ngo mu gihe abandi biturana bafitanye imijinya no kwicara ya birasobanura ngo mu gihe utarakizwa wikwirirwa gutura Genegeza kubwira pastor ndamuga ni pastor. Uhera uyu munsi kugeza guhera uyu munsi mu nkizi nyuma y'itorero. Kugeza igihe mwebwe muzankurira nyuma y'itorero. Nibwo cyo nzongera gutura kandi koko niko biri binyemerera. Ntabwo gitura. Kibazo kiri hagati yange nawe n'igitera ni yange wangu. Yego. Reka njye mbabwira ibintu bigaragara. Ateraniya. Nawe ngomba guteraniya. Kuri aba bene data nibajye bicara bige wa. Yego. Kandi basobanukirwa ko nubwo uko byagenda kose. Nitwe dushobora guhindura isi nziza cyangwa tukayigira nabi. Musanzu wanjye rero ni ukukubwira ukuri. Nawe umusanzu wawe kwarukumva kwakuru kamfasha kugusakaza mu bandi. Ariko kwakuri gutumye unyanga urashaka kuncukurira imva wirengagije ko nawe uzayicukurirwa ncukurira. Ariko nawe uzacukurirwa. Nta muntu wicukurira. Yego. Tukana ku musozo wacu. Wumva hakurwa iki kugira ngo aba bantu bitwa ko wenda birukanwa mu musenge cyangwa se bagiye bavanwa mu musenge bitewe nuko hari ibyo batujuje. Wumva hakurwa iki kugira ngo bongere bahabwe ubwisanzure bwo kongera kuba bahurira hamwe bagasenga nk'itorero. Umushumba wese unkurikiye. Agomba kumenya ko urusengero atari urwa famiye. Akamenya ko atari urwa se. Wacyumvise? Yego. Ubu uri umushumba Uburu n'umwizera mushya unganya agaciro n'uwo mushumba. Cyo mutandukane ni iminsi amaze muri urwo rusengero. Ariko munganya agaciro kuko na Yesu ashobora no kuza kukureba. Gutwara itorero agahita atwara wa wundi w'umwizera mushya. Wowe ugasigara. Rero abantu babanza bikuremo yuko insengero bayoboye bashumbye ari izabo. Yego.
urumva nibamara kuzikura mu biganza byabo bakumva ko ari za rusange niyi gahunda yo kuzifunga ntabwo ziri buze gufungwa kuko buri wese araza kugira uruhare rwo gusohoza igisabwa kugira ngo urusengero ruze kuba rudafunze ariko kubera guhimana n'urwa runaka ituro rirajya mu mfuka wa runaka urumva rizagaruka gukora imirimo y'itorero rizajya mu rugo nirimara kugera mu rugo rizadekora mu rugo imirimo y'itorero igire gute ihatsi kandi uyu munsi uraza gusanga imbuga nyinshi teringungu murimo y'Imana hakeneye miliyoni zinezi kugira ngo hagure sound proof ibi nibi nibi yego ariko niko bigenda ibyo birakenewe turabize amaturo yatuwe igihe cyose rutari rwafungwe yagiye wajyuka bari ukusanya ugatuyazana ukayaguramo bya bindi byibura yaba hari ikiburaho bakongeraho ariko utababwiye ngo bigiye gukorwa n'abakristo baguzemo imyenda ya korali imyenda ya korali yitangwa n'abaririmbyi n'ubundi n'abaterankunga ba korali ibyuma byitangwa n'abaririmbyi n'abaterankunga ba korali ubundi amaturo abakristo batura amariki si turabona yubaka insengero baguzemo agatuti agatuti kitangwa n'abaririmbyi cyangwa se n'abavugabutumwa ubuse nabwirije ibiterane kangahe by'ubwitange imusanze aho bitazarwaza nabwirije igiterane cyo kwitangira ibyuma bya korali bita biboneka siga batanze miliyoni ebyiri n'imwe yanditse ntibyabonetse wowe wariye mangahe nariye mangahe isengeri nagiye gukora amaturo icyo gihe bampaye 12 ngo nintege subira i Kigali kandi ndatega ndataha yego ndanyurwa yego aho bita hano za muri Gatsibo yego hafi ahantu bita ryabega ni muri Nyagatare kwanza muri ryabega nahabwirije igiterane cyo kwitanga bitanga miliyoni eshatu na icyo gihe zari zo kugura ikibanza cy'urusengero aho baguha imiti kiyangahe ntago gye akenshi ntago bajye bakunda kundenza 10, 15 ntago bajye babindenza ibyo bintu bivuge bakumva ibyo ndende mbivuga banyumva kuko barabizi ko imbuga zacu bazikurikira yego twikomere uzi ko yigeze ampa karenzi icyo kandi akabazi yuko nigeze ntera induru ku byo yari amaye abyandika hasi muri komenti cyangwa azaza nsubiza yego mbwiriza igiterane cy'ubwitange ADPR yahe mwana mu burasirazuba nanone muri za Kayonza ubita oya ntabwo ari ADPR icyo gihe ni inkuru nziza icyo gihe barimo barashaka kwagura iki urusengero kandi icyo giterane mbere yuko kitangira habanje n'ubundi guturwa ituro ry'icyacumi yego habanje guturwa ituro ry'ishimwe habanje guturwa ituro ry'umutima ukunze umutima ukunze ukibaza ayo maturo ari gutangwa iyo ajya baba bayohereza mu ijuru nk'uko bavuga ko tuyatuye Imana kuki tutayabona yagarutse kugira imirimo asapotinga y'itorero none imirimo y'itorero yakenerwa igahita yongera igashakwa gukorwa n'abakristo batuye n'ubundi ya maturo yego nibyo bintu abantu bagomba kubanza bagatekereza uyu munsi rero hari icyo nsaba by'umweru ko nge ndagisaba nk'usabira itorero ryanjye turo rya ADPR tujya tukunda kubona intambara nyinshi zitandukanye z'abafungwa bafungirwa kunyereza umutungo w'itorero aho kugira ngo uwo mutungo w'itorero ujye ufungirwa abantu bawunyereje uwo nguwo banyereza nibasabe imwe mu midugudu cyangwa zimwe mu nsengero za ADPR zafunzwe zitujuje ibisabwa bazisabe bije y'ibisabwa noneho bakore muri wa mutungo babitse bawumanure uzukora ibisabwa bitagombye kuva mu mate bitagombye kuva mu bwitange bw'abakristo umukristo yitanga uko we abyumva bitagombye gusabwa ahubwo ubuyobozi bw'itorero busaba amabije n'ubundi iyo mitungo babitse ikoreshwa aho kugira ngo tujye twumva ngo bita ngo n'ubundi turayitanga ikazamuka hejuru ariko ni turayibona yaje gusapotinga insengero ihera hejuru ngo nabashumba ngo niyihemba abashumba meneze guhemba abashumba ubwi nibagurira imodoka n'ama essence n'ibiki ariko wibuke ko
hari giye kigera leta ikentrevona ibikorwa rusange by'abaturage kukirera madine atentrevona ibikorwa rusange by'abaki byabariya nyine ahagiye gushatswa amapave na abakristo bahasasa amapave turi kugendana ahagiye kugira ibi nibi na abakristo bagomba kubikora idirishya ryamenetse hano na abakristo bagomba kurigura nta bije isabwa ngo yaya ya maturo bya bya 10 byakusanyijwe bya mashimwe na bya bindi ntago byongera kugaruka ngo bize kugira gute kwenterivenwa rimwe na rimwe na naho batumira abashitsi abashitsi umushitsi ategerwa na bitorero ntago bashobora kuba ngo reka dufate kuri konte y'itorero dufate mu 15 tuza gutegera iki umuvuga mu bwiza mu bwitange n'ubundi bw'abakristo biva mu bwitange bwakora izo mvune zose bagerageza amadini n'amatorero azikure kuba Kristo nabo ubwabo bajye bamenya ko abakristo baba barakoze imbaraga nyinshi ahubwo Imana izambara abakristo izaduha ijuru no kuri kwimana amen n'ukuri abakristo uwite uzirengagize ubupfu bwose uzagira ibintu wirengagize abakristo bagira imvune nyinshi kandi babeshywa ngo nugukorera Imana ukuri pe nico kintu rero kindya mu mutwe ariko abakristo Imana izajye ibaha umugisha ntizajye ntizajya ibarebera mu bwinshi bw'ibyaha bakoze ijya inabarebera mu bwinshi bw'imirimo bagize gute bakoze naho bagiye bavunika mu bujiji no mu kutamenya icyo nicyo nasabaga by'umwihariko nk'ubu nka ADEPR katabaro twebwe kugira ngo tuzabone ariko kuba bayifunze ni sawa nawize teoloji irimo ni sawa kabisa kuba bayifunze nta nuza na parking dufite wawe mabanye mu parking ku muhanda si wabonye se ndabona amamodoka arazamuka mpaka ku muri yangu ikintu turindiriye urabona kano kantu kameze nk'aga parking kajyamo imodoka ebyiri ko ku muhanda gutya kasa nk'akenyo urabona ikintu turindiriye ngo nuko twabona ubushobozi ngo tugahita twimura uriya muntu ufite iriya nzu iyo ruguru ya kara kantu z'aga parking ngo twamara kumwimura hari akaba ariho dusiza akaba ariho dushyira iki parking ikagiterera gutya mu myaka yose ishize twaratuye umubi nuwakusanya nayo maturo ngo babe ariyo baza kugira bitegereje ko hari umukirisitu witanga akaba ngo hano hantu ndahaguze arungukira he wari hehe uretse unyumvira ubwo bujije arungukira ngo arungukira ngo kw'Imana ngo izamuhe umugisha ariko abazi parikamo ko bataritanga nyine ibaze na bagakwire kuba ngo ariko mu gihe cyose habaye amasengero hatuwe amaturo angana iki muyakoreshejwe arangana iki ni iki cyakorwa muri aya maturo ngo haboneke parking hari makeya abakristo musupporting kuri iki ngiki bagasupporting ariko bafite aho bagira gute aho bahera tuzazana za cases ziziye zishyuza na parking ahubwo mani bamera umugisha wakoze cyane zikiye turagushimiye cyane namwe mwakoze abantera amabuye mutere abancukurira imva mushyingure Imani bamera umugisha mwese ntawo nanga mwese ndabakunda mu izina rya Yesu ariko mwibuke ka gafilimi kitwa Nyiramiruho mwerekeze ku Ntoranwa TV mugakurikire ndimo ndakavangana n'ibiganiro mu rwego rwo kugira ngo mbanze ndebe ngo aka gafilimi karaza gukundwa hanyuma ubundi mbone gufata umwanzi wo kubavira muri aya matiku mwoka byara mujya kuyikurikira nimushaka munamfere muyikurikira nimubona navuye mu matiku ubwo sinzi uko icyemezo muzafata murakoze Imani bawe umugisha amena